ese pasiteri ijambo Babuloni risobanura iki? Nkuko nabisobanuye mu magambo arambuye, navuze ko biva mu rurimi rw'igikarudaya Babilu, bisobanura ngo irembo ry'Imana nyinshi. Kandi natanze situation geographique y'igihugu cy'i Babuloni. Navuze ko Babuloni ari igihugu gihari, ariko bavuga ko Babiloni ari izina ry'igihugu nicyo cyitwa Karudaya, mvuga ko Babiloni ari kapitale yayo. Mvuga ko none muri situation geographique cyabonekaga musi ya Mesopotamia, nukuvuga ngo amajaruguru ya Babuloni hari Mesopotamia, noneho iburasirazuba hakaba igihugu ca Elamu, hasi mu majepfo hakaba noneho ikigobe ca Perse, noneho iburengerazuba hakaba ubutayu bwa Arabiya. Ariko Babuloni kabera intara ebyiri zikomeye, hari intara bitaga Akadiya n'intara yitwaga Sumere, zari intara zikomeye cyane z'igihugu. Ni igihugu gihari. Pasiteri, ikibazo cya kabiri, ese abantu bavuga ko Babuloni ari uruhurirane rw'amadini yose babikurahe? Abavuga rero ngo Babuloni nabavuga ngo kubera icyo abantu badasubira mu izina Yehova, tukababwira tuti Yehova ni igiheburayo, ariko amahanga yose yemerewe gusenga Imana kandi bose bakayisenga mu rurimi rwabo. Rero abanyarwanda basenga mu izina ryandiho, kuko n'abanyamahanga buri wese afite ubusobanuro bw'iyo Yehova mu rurimi rwe. Ahangaha ni ubujiji bw'abavuga ngo Babuloni n'andi madini yose. Ahangaha ni ubujiji byabikomoyeho. Imana mu Kinyarwanda yaba ndiho, mu bandi ikagira irindi zina nk'uko ururimi rwabo ruri. Noneho rero mu Gifaransa bakoresheje je suis, I am, baba ngo je suis nuvuga ngo bisobanura ngo ni Imana y'ibihe byose, ntabwo ari Imana y'igihe cyashize. Injiji rero bakumva ko buri wese yakagombye kurisubiramo mu giheburayo, kandi buri wese atari umuheburayo. N'abavuga ngo Yehova ngo niko Imana yitwa, wambwira ngo aryandike mu giheburayo ntiyarishobora. Aryandika Yehova mu rurimi yumva, kuko biri mu Kinyarwanda ngo Yehova, ariko wamubwira ngo akoreshe inyuguti z'igiheburayo ntiyazishobora. Ikibazo cya gatatu, ndashaka kumenya niba umuntu umwe nawe yakwitwa Babuloni. Umuntu umwe yakwitwa Babuloni, nibyo. Hari abantu bakijijwe ariko baragenderaga muri za karande ziwabo, bamara kwinjira mu itorero ntibarekurane nazo, kugeza na n'uyu munsi wa none ukabona umuntu arasenga ndetse akaba yarahawe n'impano, ariko ibabo bakora imihango ya gipagana akayinjiramo. Abandi bakabwiriza ubutumwa bwiza bakenyereye ku mpigi, kuko imiryango yabo yakoreshaga impigi, yagira no mu itorero agakoresha impigi. Undi yagira ibibazo yaremeye Yesu Kristo nk'umwami, atasenze Imana kugira ngo Imana imukemurire ibibazo, akaja kuraguza. Aho bantu rero bacarona n'uyu munsi, haba no mu itorero ry'Imana harimo abantu baraguza, hari abantu bakenyerera ku mpigi, hari abantu bahura n'ibibazo bakaja kubaza kugira ngo amenye umwanzi we, yabamwi bakaja kubaza kubacurnyi ngo bamubwire abamwibye. Abo bantu bariho. Ikibazo cya kane, ni kuki habaye amadini menshi kandi bose bashaka Imana imwe ntibahuze? Habaye amadini menshi ni mu buryo bw'inyungu. Amadini menshi
yabayeho. icya mbere, imana ni imwe, umwami ni umwe, umwuka ni umwe, yewe n'itorero nubwo bayagize menshi ariko ryari rimwe. noneho kwizera bagize imyumvire rero idahuje kuko batandukanye, babihindura idini yabo, noneho bikaba intandaro y'amacakubiri. ntibemere intege nke ngo bibe intandaro yo kuzuzanya kuko bose batuzuye, ahubwo bikaba intandaro z'amacakubiri. Ikibazo cya gatanu, ese umuntu yababarizwa mu idini ry'imihango akazabona ubugingo? rero umenye ubutumwa, inshingano uhawe ntari iyo gusohoka muri iryo dini, ahubwo ni iyo kubwira ubutumwa bwiza iryo dini kugira ngo rive ku mihango. niko Pawulo yavuze ahangaha. Ikibazo cya gatandatu, pasiteri, uyu munsi wa none twagereranya Babuloni niki? ubundi hari amazina ashushanya isi y'ibyaha nk'uko nabisobanuye. Egiputa yashushanyaga isi y'ibyaha, Farawo agashushanya Satani, noneho Kanani y'isi yashushanyaga ijuru, noneho Isirayeli igashushanya itorero. niko bihora. abayuda bagiye i Babuloni rero birongera bifata iyo shusho, abayuda bagashushanya itorero ry'Imana riri muri Babuloni. noneho rero Nebukadineza agashushanya Satani, noneho Babuloni ubwayo ikashushanya igihugu cy'isi y'ibyaha, noneho kugaruka Yerusalemu bikaba nko kugaruka muri Kanani yera yo mu ijuru, ari ishusho yabyo. hari amazina rero akoreshwa kuvuga isi y'ibyaha. hari izina Egiputa, hari izina Sodome, hari izina Babuloni. Ikibazo cya karindwi, nihe nama wagira umuntu wese ugiye gutangiza idini risha? inama namugira, ntabwo namubuza gutangiza idini, kuko iyo utangije idini ntutangize itorero, ugendera mu mihango isa n'iy'amadini n'ubundi yabayeho, ntibigire iherezo. ya mihango rero niyo turwanya nk'abavugabutumwa, tubabwira kumenya Imana. na Pawulo yavuze ngo yageze mu Bugiriki asanga ikimenyetso cyanditsweho ngo iby'Imana itamenywa. abanyamadini rero bizera Imana batazi, none iyo umuntu amenye Yesu ababwira Yesu Kristo, noneho wabambwe bakava mu dini bakamenya itorero. Ikibazo cya 9, ese amazina y'amadini Gatulika, Protestanti, Anglikane, Batista, Methodiste abantu bayakura hehe? ni kuki abaho? hakaba hari abagatulika, hakaba hari amatsinda menshi y'abaprotestanti, hari ababatiste, hari abariterie, hari abakariviniste, hari abangirikane, hari abametodiste, hari abadivantiste, hari abapantekote bari barangije kuvukana mu kinyejana cya 20. niho abantu bicaye ngo aratese, none se ubutumwa bwiza buzamamara bute? ese tuzamamaza ubutumwa bwiza butandukanye? kuko umugatulika yamamaza ubutumwa bwiza ntabwo buzahuza n'ubw'umudivantiste, buri wese azamamaza ubwe. none dukora inama tureme ikintu kimwe, duhurire ku nzira imwe yivuga butumwa, tubwamamaze mu mahanga yose, ariko twese tugira ibyo twemera byakwamamaza ubutumwa bwiza, tuba umuntu umwe. niyo bita conseil ecuménique. 1948 niho yavutse. bari mu kintu kimwe cyitwa ecuménique, abagatulika bacemera n'abaporoso bacemera kuko bose bemera Yesu, kandi abaporoso bose bacemera ariko bakacemeranyaho n'abagatulika ngo bubake ikintu kirajana ubutumwa mu nzira imwe kuko bose bemera Yesu. nyuma haza kuza ikibazo, bamwe binjizamo politiki. bwa butumwa bwiza bifuza ko bwamamara ngo bugende vuba, ntibwaba bukigiye vuba. icangirije umuryango mpuzamatorero nuko bamwe bacubatse mu buryo politike, abandi bagishiramo sociale, abandi bagishiramo ubucuruzi, nuko abandi bagishiramo imitu, kucungukiramo imitungo. bwa butumwa bwiza bifuzaga ntibyashoboka, niho habaye inkomoko ya ecuménique. ecuménique rero na n'uyu munsi kiracahari, ariko nta musaruro cyatanze. niyihe ngaruka abantu batangiza amadini masha bashobora guhura nayo? abantu batangiza amadini masha baguhura n'ingaruka ikomeye. bamara kunezerwa babakomeye mu mashi, bagakurira bigishwa inyuma yabo. gusenga everyday, gusenga buri munsi. nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. senga.
Reka ngusuhuze inshuti ya gusenga everyday nizere kumeze neza mu bisanzwe muri kumwe nanje Manirakiza Edouard abari mu Rwanda tubasuje tubabwira ngo Imana iba mugisha kubwo guhitamo ibiganiro byacu abari mu Burundi turabaramukije amahoro y'Imana bane namwe Imana iba mugisha abari mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge tubabwiye ngo Imana iba mugisha mu inshuti zacu abari muri Amerika turabasuhuje abari muri Asia turabasuhuje abari muri Australia turabasuhuje abari muri Europe turabasuhuje tubabwira ngo Imana ibaho mugisha cyane kubwo guhitamo ibiganiro reka dushimire umuntu wese yakanze subscribe tumubwira ngo Imana iguha umugisha ni gusenga everyday ni gusenga buri munsi shuti ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri gusenga everyday tugusaba gukanda subscribe gukora share mbese na comment zanyu zirakenewe ushobora kuba ufite n'inshuti yawe ushobora kwisangiza ubutumwa ntukihana ubutumwa wabonye bwiza tuzi ko mudukunda murebe ibiganiro byacu ariko ntubirebe wenyine gusa uze ubisharinga cyangwa uze ubisunikira cyangwa ubipartage ku nshuti yawe uzaba udufashije kwamamaza ubutumwa bwiza ko gusenga everyday rero ni ahantu wabona inyigisho udashobora kubona handi ukeneye kumenya igitabo cy'ibyashuri Yohana kiri kuri gusenga everyday ukeneye kumenya inyigisho za doctrine inyigisho shingiro wazisanga kuri gusenga everyday ukeneye kumenya ubusobanuro bw'inzozi wabisanga kuri gusenga everyday ndetse n'izindi nyigisho zitandukanye inyigisho utashobora kubona handi wazibona kuri gusenga everyday gusenga everyday ni jambo rinyuraho ijambo ry'Imana gusa nta kindi kinyuraho ni jambo ry'Imana nta byo gusebanya nta byo gusenya ahubwo tubararikiye kuza gukurikirana ibiganiro byacu kandi mukomeza munadushikira Imana mushikore mubona kuri gusenga kuri kamera ya gusenga bituri kumwe na Dr. Pastor Maduraho Dr. Mwaramutse amakuru yawe Shalom shalom Imana igumugisha ko witabiriye ubutumire bwacu Pastor mbere yuko twinjira mu kiganiro nyezina watangira usenga Imana turagushimiye turaguhimbajwize neza umunsi mwiza ikitondo waduhaye kubw'urukundo rwawe wadukanguye udukuye mu gicucu urupfu kugira ngo dukangukire kwamamaza ishimwe ryawe kuko isezerano ryawe nuko waduhamagaye nuko watugeza abatambyi b'ubwami kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe mu banyamahanga kandi inshingano ikomeye wadusezeraniye ni ukugira ngo tugende duhindura abantu bose kuba bigishwa bawe nsengeye imitima y'abera nsengeye imitima y'abatarizera hirya no hino abizera bakomezwe n'ijambo ryawe abatarizera bahindurwe naryo Yesu Kristo umwami wacu amena. Pastor tukubwira ngo Imana igumugisha Pastor hari ikiganiro cyo gutambutsa kivuga inyigisho warimo usobanura Babuloni kuko hari inyigisho nyinshi zirimo z'ibyo abantu zibwira abantu ngo basohoke ngo muri Babuloni ngo ni mu rusengero Imana igumugisha kiganiro wigishije gose pe abantu cyarafashije cyane barashimye cyane banditse ama commentaire menshi cyane Imana igumugisha Pastor twagutumiye umunsi hari ibibazo tugomba kubaza kuri inyigisho wigishije ahantu hose hagaragaye gusenga Imana nyinshi bahita Babuloni ahangaha rero icyatumye babishira mu gihugu cy'i Babuloni cyari mu bihugu bya mbere bigira Imana nyinshi natanze urugero rw'Imana zabo naravuze ngo bagiraga Imana ikomeye itegeka zose yitwa Gibire bagiraga Imana ikomeye yitwa Mariduke bagiraga Imana ikomeye yitwa Tamuzi bagiraga Imana ikomeye yitwa Shaki bagiraga Imana ikomeye yitwa Bere bagiraga Imana ikomeye yitwa Aku bagiraga Imana ikomeye yitwa Imana izuba bagiraga Imana ikomeye yitwa Nebo bagiraga Imana ikomeye yitwa Nego izo zari bigirwa Imana nyinshi zo mu gihugu cy'i Babuloni uwinjiraga i Babuloni rero agomba kwemera izo mana zose navuzaho haraguru irembo ry'Imana nyinshi nico gisobanura Babuloni irembo ry'Imana nyinshi maze kuvuga impamvu nuko basengaga Imana nyinshi ariko gusa ko cyagiraga Imana nyinshi nizo mpamvu bisobanura Babuloni. Pastor urakoze Imana yiyereka Mose kuva igice cya 3:14 yiyeretse Mose mu izina rya Yehova ariko Yehova akaba ari ijambo ry'igiheburayo risobanura ngo Imana y'ibihe byose nuvuga ngo ntigira igihe cyashize ntigira igihe cya none ntigira igihe kizaza ntigira impitagihe ntigira indagihe ntigira inzagihe iyo Mana rero y'ibihe byose niyo Imana yiyeretsemo Mose Yehova Mose akaba yaravugaga ururimi rw'igiheburayo
n'Imana ubwayo ikaba yarihishuriye ubwoko bwayo mu rurimi rw'igiheburayo. Ubwo noneho bagiye gusobanura Bibiliya barisobanura mu izina rya Ndiho rivuga ngo Ndiho yantumye. Ndiho n'Imana y'ibihe byose. Biragaragara rero ko Mose yari umuheburayo, nizo mpamvu Imana yamweretse mu izina rya Yehova. Si uko Yehova ari izina propre ry'Imana, ahubwo ni ururimi rw'abaheburayo. N'uvuga Ndiho abavuza Imana, n'uvuga Jesu abavuza Imana y'ibihe byose. Ni ubujiji bwatumye bavuga ngo abantu bose bakwiriye gukoresha Yehova, ngo udakoresha Yehova ngo abazanye indi mana none zakwiyongera kuri Yehova zikaba imana nyinshi. N'ubuyobe, none ubujiji. Pastor urakoze. Iyo umuntu rero yemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ariko akaba afite indi mana araguzaho, akaba aja mu mihango ya karande ya gipagani y'iwabo baterekeraga, akagira impigi akenyereraho kugira ngo imurinde kandi imushoboze, nawe umwe yakwitwa Babuloni. Ko Babuloni isobanura ngo imana nyinshi. Pastor urakoze, Imana igumugisha. Nabivuze rero mu cigisho cyo kumenya aho Imana iba mu buryo twumva Imana. Kamere y'umuntu agenderamo imuhesha gutekereza ku Mana, yandi navuze ngo yitwa theologie personnelle, uburyo umuntu yiyumva Imana ku giti cye. Hariya none abantu iyo basenga buri wese agira uko ahishurirwa, aho nise theologie révélée, buri wese agahishurirwa ukwe undukwe. Abantu rero ubuyobe bayigira ntabwo bazi ko hari icumba ca gatatu Imana yakinze abantu kugira ngo yiheshe icubahiro itamenyerwa abantu bose batageramo. Iyo ntiyumvikane. Icya kabiri cazanye amadini benshi ni inyungu. Abantu benshi babyinjiyemo bashaka gucuruza, ababuza akazi bakahashakira amaronko. Ubundi Yesu atoranya intumwa ze. Turibuka ageze kuri Matayo asanga akoresha ikoro, aba 12 bose yatoranije nta numwe yasanze yicaye, ahubwo bose yabakwiye mu kazi. Petero na Yohana na Yakobo bararobaga. Urebye Tomasi yari umucungamari, na Yuda yari umucungamari, none we Tadeyo yari umusirikari, urebye Baritelemi yari umucamanza. Abantu bose bahamagawe, Matayo yari umukoresha w'ikoro. Abantu bose bahamagawe na Yesu Kristo yagiye abasanga mu kazi. Noneho rero abantu bari bakwiriye kuza mu itorero basiza akazi, ntibaze mu itorero bashakiramwe akazi. Byarahindutse rero isura, ubu abantu basigaye baraja mu itorero bashaka akazi. Abo bantu rero binjiye mu itorero bashaka akazi kuko kagiye kuba akazi, ntiyakomera kuyoborwa n'undi ngo wagira akazi wenyine, ahubwo nawe ashaka akazi. Niho hagiye haraba inkomoko yo kwiyongeranya kw'amadini, nuko buri wese abishakiramo akazi, undi akabishakiramo akazi. Ariko ubundi Imana ni imwe, umwami ni umwe, umwuka ni umwe, kwizera ni kumwe. None abantu bakaba batandukanye, bakagira intego nazo zitandukanye. Niyo yabaye inkomoko y'amadini menshi. Amadini menshi ubundi ntabwo ari bibi iyo ari amatorero, kuko hari itandukaniro ry'amadini benshi, akaba n'itandukaniro ry'amatorero menshi. Hariya mu Bakorinto ba mbere igice ca 11 umurongo wa 17 kugeza 19, Paulo aravuga ngo numva ko iyo muteranye hagati yabo habamo kwirema ibice. Ariko ku murongo wa 19 aravuga ngo ni byiza koko kw'ibice nubwo mbagaya, ariko ni byiza ko ibice biba muri mwe kugira ngo uwemewe agaragarizwe ukwe. Iyo umuntu atangije itorero ari irindi torero atari idini, Imana irabyemera kuko nukugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare kandi bukwirakwire vuba. Ariko ntabwo ubutumwa bwiza bukwirakwira vuba bunyuriye mu dini, ahubwo bukwirakwira bunyuriye mu itorero, kuko inshingano ikomeye Yesu yadusigiye ntabwo ari iyo gukora mu idini, niyo gukora mu itorero. Ikindi navuze ko mu idini hashobora kuba hariho umuntu w'itorero, ariko noneho ntabwo inzira y'idini yakwamamaza ubutumwa bwiza ngo bugere ku bantu kandi bagendera ku mihango y'iryo dini. Kugira ngo ubutumwa bwiza buboke bw'Imana nuko bwanyurira mu itorero. Iyo rero ugize irindi shami rikaba ryitwa itorero, ubutumwa bwiza burushaho gukwirakwira kandi ngo uweme bakamenyekana uko ari. Niko Paulo yabivuzeho, ni byiza nta kibazo cyo gukwirakwira, ariko agakwirakwira atari amadini, agakwirakwira ari amatorero. None rero rikitwa itorero nubwo ryagira amashami menshi, ariko itorero ntirija mu bwinshi. Pastor urakoze, Imana igumugisha.
umuntu ari mu idini ry'imihango navuze ko yashobora kubona ubugingo bitewe n'uko yasanze Yesu n'uko Yesu yamusanze. Mu Byahishuwe 2 ibice umurongo wa 24 haravuga ngo ariko mwebwe abasigaye b'itoro ry'Ituwatire badakurikiza za nyigisho arizo babandi bitubwiru ari bwo bwiru bwa Satani, nta wundi mutwaro mbakoreza kereka yuko mukomeza ibyo mufite. Bashatse kugereranya amatoranirwa yo muri Aziya, itoro ry'Efeso, itoro ry'Simuruna, itoro ry'Iperugamo, itoro ry'Ituwatire, itoro ry'Isarudi, itoro ry'Filadelfiya ni Laodikiya, basanze itoro ryagiraga umugayo ukomeye ari itoro ry'Ituwatire. Noneho rero abantu bakabatese mu itoro ry'Ituwatire hava umuntu, ariko Yohana agiye kwerekwa kuko itoro ry'Ituwatire ni ryavuye mu itoro ry'Iperugamo, Perugamo yavuye mu itoro ry'Isimuruna rishimwa. Ubwo hagiye hazamuka gasanira kazima kagera mu itorero rya Simuruna kavuye mu Efeso kinjira muri Perugamo, karemera karatotezwa ariko karinjira mu Tuwatire. None ijambo ry'Imana riravuga ngo besi Tuwatire hava umuntu muzima wabona ubugingo. Yohana arasubiza mu iyerekwa aravuga ngo namwe abasigaye icakora ni bake b'itoro ry'Ituwatire badakurikiza za nyigisho arizo babandi bitubwiru kandi bukitwa ubwiru bwa Satani, nta wundi mutwaro mbakoreza kereka mukomeze ibyo mufite ariko mwe kuva muri Tuwatire, kuko mwamenye Imana mukome muri Tuwatire. Ntabwo Imana izabareka, kuko no mu bapagani Imana iragusanga, ntiyabura no kugusanga mu dini. Narizo mpamvu Paulo yavuze amagambo Ibyakozwe n'Intumwa ibice ni 9 umurongo wa 15 amaze guhura n'umucyo, amagambo yavuzwe n'Imana aho batangariraga Sawuli ngo be yakwihana umuntu warenganya gitorero, ariko Imana yaravuze ngo ni igikoresho canje nitoranirije kugira ngo yogeze izina ryanje mu banyamahanga no mu bami no mu Bisirayeli. Ubutumwa bwiza rero twahawe nta rubwo kwamamaza mu banyamahanga gusa, nubwo no kwamamaza mu madini, kuko amadini akeneye ubutumwa. Ni ukuvuga ngo mu madini iyo abantu bagaye ikintu baravuga ngo ni Sodomu, iyo abantu bagaye ikintu bavuga ngo ni Babuloni, iyo abantu bagaye ikintu bavuga ngo ni Egiputa. Ayo ni amazina 3 yatoranijwe yo kugayisha abantu, yo kuvuga abantu batubaha Imana. Abo bantu batubaha Imana rusoma Ibyahishuwe 11 umurongo waho wa 7 batubwira iby'abahamya babiri. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nibamara kurangiza guhamya kwabo ngo ya nyamaswa izava ikuzimu ibatere ibarwanye ibice. Ijambo ry'Imana riravuga ngo imirambo yabo izarambarara mu nzira nyabagendwa n'umudugudu munini ariwo witwa Sodomu na Egiputa, ngo mu mvugo y'umwuka ariho umwami wabo yabambwe. Ni ukuvuga ngo kuko Yerusalemu yagwije ibyaha cyane nayo baje kuyita Sodomu. Narizo mpamvu Yesaya yahanuye ngo yabaye Uwiteka ataragushigarije agahe gato ngo tuba twarabaye nk'isodomo ni Gomora. Bisobanura ngo Abisirayeli nabo bakoze ibyaha ku buryo baje kugereranywa na Sodomo. Egiputa, Sodomo, Babuloni ni amazina. Hariya ngo mu mvugo y'umwuka niho umwami wabo yabambwe. Ni ukuvuga ngo Yerusalemu nayo yakoze ibyaha ihinduka nka Sodomo na Egiputa. Egiputa ni isi y'ibyaha, Babuloni ni isi y'ibyaha, Sodomo ni isi y'ibyaha. Urakoze pasiteri. Icyo gihe nabagira inama nti niba ushaka gutangiza ufite ubushobozi tangiza itoro bitangiza idini, kuko nutangiza idini rizaba iryawe, ariko nutangiza itoro rizaba irya Kristo. Yesu rero yari yitanze acunguza itorero amaraso ye. Ni ukuvuga ngo itoro niryo Yesu yabyaye. Yesu ntiyabyaye idini, kuko Yesu yaje amadini ahari. Ayo madini rero siyo tugomba kongera gutangiza, kandi Yesu yaje kwigisha abanyamadini. Niko namugira inama agatangiza itorero. Urakoze pastor. Ikibazo 18 uravuga ku bantu bava mu idini bakaja mu yandi. Umuntu uva mu idini akaja mu rindi ni nko kuva mu byaha ukaja mu bindi, kuko ntabwo duhunga idini. Iyo uhunze idini ukaja mu rindi utaramenya Yesu.
nayo umenye Yesu ntabwo wata abanyedini utarabamenyesha Yesu uwo ari we. Nuvuga ngo nta niyo nshingano twahawe, ari igisi y'ibyaha ku munyedini n'iryo dini kuri we, kuko ntabwo yasiga abanyedini nabo bataramenya Yesu ngo aje kubibwira abanyamahanga asize abatazi Yesu. Ubwo nuvuga ngo iyo amenye Yesu rero ntava mu dini ngo aje mu rindi, icyo gihe nukuba mu byaha kinjira mu bindi. Kandi abantu bataramenya Yesu niyo gahunda bakurikiza, bava mu madini baja mu yandi. Ariko amenye Yesu agumamo, yamara kabigisha Yesu Kristo wamenye, kuko Yesu Kristo udusanga udushaka watwihishuriye, ntabwo atwihishurira turi mu rusengero gusa. Iyo Yesu yakugenera akakwihishurira, akwihishurira iri mu nzira, akwihishurira iri mu dini, akwihishurira iri mu bapagani, ukwihishurira mu isoko, ahantu yose uhagaze iyo Imana yakugendereye Yesu arakwihishurira. Rero iyo Yesu akwihishuriye ntabwo umujyana ngo umutandukanye n'abandi, ahubwo umwigisha abandi. Narizo mpamvu Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ibyo wanyumvaje imbere y'abahamya benshi ubibwira abantu bo kwizerwa, nuvuga ngo ntubigire ubwiru ngo ubibike cyangwa ngo ubyirukankano bihishe, ahubwo ibibwire abandi. Indirimbo rero ya 74 muzo gushimishira avuga ngo numara kumwemera umukiza Yesu uhamye mu bandi ibyo yagukoreye, niko guhamya ko umunyedini wahuye na Yesu ahabiriza abanyedini nyine. Na nizo mpamvu kubata nugusara, kuko wava mu byaha ukaja mu bindi, ukava mu byaha uja mu bindi. Akoze pastor muri 380 ni izina Katolike ryavutse. Ubundi hatangiye itoro ryitwa itoro ry'intumwa, niryo ryakomeje nubwo ryagize ishusho ya Efeso, rikagira ishusho ya Simurna, rikagira ishusho ya Perugamo, rikagira ishusho ya Tuwatire, ariko izina Gatolika mu gihe Jerome yahinduraga Bibiliya y'ikigirika n'igiheburayo ishira mu kilatini yitwa Vulgate, niho bavuze ngo kuko itorero rihari ari rikomoka ku ntumwa, ryari rivuye muri Perugamo, ni rikomoka ku ntumwa, niryo torero ryonyine riri ku isi kandi rigendera ku mahame ya Orthodoxy. Nuvuga ngo Orthodoxy ni ikintu kigororotse, ariyo nama y'intumwa. Ni jambo ryitwa moto y'intumwa, ni jambo bavugiraga hamwe ngo ndemera data wa twese uri mu ijuru, ndemera umwana, ndemera umwuka wera, ndemera itorero. None baryita Gatolika kuko ryo ryari riri ku isi. Gatolika rero riza risobanura ibintu bitatu. Riza bisobanura umunyakuri. Gatolika riza risobanura itorero ryemeye mu mahanga yose. None ritangiye ryemeye mu mahanga yose, ritangira neza, ariko riza guhura n'ibibazo ry'imbaraga ry'ubudahangarwa bwa papa bw'abagatolika b'Iroma, haza kuvamwa amashami abiri. Itoro Gatolika Orthodoxe rigana mu Bugiriki, itoro Gatolika Rome rigana nyine mu Butaliyana. Noneho haba guhangana, ntiyaba kuzuzanya. Ubundi amatorero icapfi ahapfira nuko atuzuzanya ahubwo agahangana. Amaze guhangana noneho haba Gatolika y'Abaroma na Gatolika y'aba Orthodoxe ari biba mu Bugiriki icyo gihe. Noneho mu 1500 icyo gihe muri 380 hari papa witwa Damaze watangiye muri 366 asoza muri 384 izina Gatolika rimaze kuboneka. Mu gihe Jerome yari ikirangirisho gihe ari mahindura Bibiliya mu kilatini. Ubwo noneho rero 1517 hagati n'1521 n'ikinyejana cya 16 habaye amavugurura y'abaprotestanti ayowe na Martin Luther na Calvin na Zwingli w'Umusuwisi, Martin Luther w'Umudage na Calvin w'Umufaransa. Bavuguruye bakoze amavugurura, haza igitutsi kivuga ngo kariya nagatsiko kahagurukiye kwigaragambya karwanya itorero ritunganye. Baravuga ngo ubwo muhagurukiye kurwanya ntimuce bugufi ngo muyoboke, mwitwa noneho abahagurukiye kurwanya nk'igitutsi, babita abaprotestanti. Bamwe bakagira ngo abaprotestanti ni izina ry'idini, ariko abaprotestanti ni igitutsi cy'abagatolika ahubwo bahaye ababigaragambije. Nizo mpamvu bamaze gukanguka kubyuka, abagirikane bamaze kuvuka bakurikiye abaruteriye n'abakalviniste, bo banze kwitwa abaprotestanti kuko bari bazi ubusobanuro bw'iryo zina. Baravuga ngo ntabwo tuzava ku izina Gatolika,
ariko tuzatandukanya abagatulika bo mu Butaliyani bitwa abagatulika b'i Roma, twe twitwa abagatulika bo mu Bwongereza. Ubwo kugeza uyu munsi wa none abangirikane bumva banejejwe no kwitwa abagatulika bo mu Bwongereza kuruta kwitwa abagatulika abaprotestanti, kuko abaprotestanti ni igitutsi. Noneho rero haza kuvuka abantu bitwa abariteriye kubera ubabwirije ubutumwa ari Lutere, havuka abakalviniste kubera ubabwirije ubutumwa ari Calvin. Hari ikintu nasobanuriye cyitwa kwizera gutambitse bita foi horizontale. Umuntu agaha agaciro umuntu witwa fondateur, umuntu watangije ivugabutumwa n'ishaka ry'idini, none akamwitwa nk'umuhuza w'Imana n'abantu, niho abariteriye bavuye. None ababatiste kuko bari bavuye mu gaturika nabo bavuga ko banze ikimenyetso cyo mu gahanga nk'umubatizo, kandi Yesu Kristo yarabaturiye mu mazi benshi, natwe abibijwe turitwa ababatiste bitubera ikimenyetso ko dutandukanye n'abagatulika. Ico gihe noneho rero abangirikane bahinduka abagatulika bo mu Bwongereza, ababatiste bahamwa no kwibiza mu mazi menshi. Noneho haje kuvuka abametodiste, baravuga ngo hari ubukonje bw'abangirikana abantu batashobora kwihanganira. Umuntu witwa Wesley John 1700 azana ububyutse, yavutse 1703 apfa 1791, azana ububyutse bwitwa ububyutse bw'abametodiste, afashwa n'uwitwa Asbur. Noneho rero Francis barafatanya bazana ububyutse bwa metodiste, ariko noneho kuko imbaraga z'umwuka wera zamanutse banga kwihanganira ku mwuka wera tegeka, ahubwo bashaka kuzana amabwiriza ategeka umwuka wera, niho izina metodiste ryakomotse ngo metode. Umwuka wera mwemera kore ariko tuwushire muri metode. Ntibemera ngo umwuka wera bahe metode, ahubwo baha umwuka wera metode. Ni ijambo metodiste ryakomotse, abamisiyonere barasesekara, ubukonje burongera buragaruka, niho havuye metodiste. Noneho rero witwa William Miller agiye gutangiza abantu bategereje, aravuga ngo yitwa umuntu uzanye itsinda ry'abategereje bavuga igihe Yesu azagarukira, kuko bo be abari abaposte milenariste bavuga ko imyaka 1000 irangiye, avuga ko Yesu azagaruka kuri 21 z'ukwa gatatu 1843. bari bitwa abategereje. Abantu ngo bakwiye gutegereza kuko barangije kumenya itariki yo kugaruka kwa Yesu, niho bayitiwe izina bategereje. Noneho abo umunsi wa karindwi bagiye kubavukamo bitwa abategereje, ariko ntibavuga itariki, baravuga ngo nabategereje, ariko umunsi wa karindwi batazi itariki. Naho byakomotse, bo bemera ko imyaka 1000 abayitegereje, ariko itoro rya gikristo ry'abadventiste b'icumweru imyaka 1000 ikaba yari imaze gushira. Naho byakomotse. Noneho rero nuko amadini yagiye avuka yita amazina akurikije ibyababayo, yita amazina akurikije ibyababayo, nuko byagiye bikomoka kugeza na n'uyu munsi aracavuka, na n'uyu munsi amazina aracavuka. Pastor Kozimana gumugisha kibazo ca 10, tubwira inkomoko y'umuryango mpuzamatorero. Abantu babyibaje baravuga ese ko twakiriye Yesu Kristo kugira ngo tumwamamaze, ariko iza kwamamazwa n'umuntu umwe witwa Soderblom, witwa Jonathan Soderblom, kandi yari umuntu ukomeye cyane w'ico kinyejana, niwe wakozesheje imbaraga ze zose kugira ngo ico kintu gikomere. Noneho haza uwitwa John Mote, haza uwitwa Charles Brent. Umwe yari umumetodiste w'umwongereza, undi yari umwangirikani wo muri Canada, undi yari umuriteriye muri Swede. Uko ari batatu bafatanya imbaraga zabo kugira ngo bahuze ubutumwa, ariko bamwe ntibaza kubyemera. Ababyemeye bamaze guhuza ubutumwa ko bamamaza Yesu Kristo, bakomeje kwamamaza ubutumwa mu nzira yabo kugeza n'ubu. Ntabwo abapantekote bari muri ico ca ecumenisme, uretse abakonservatere bamwe baba batiste bakivuyemo, ariko abapantekote bo bacinjiyemo, ariko kugeza n'ubu ntibarahuza umurongo yivuga butumwa. Bamwe baracavuga ukwabo, abandi baracavuga ukwabo, ariko icifuzo nuko icerekezo civuga butumwa kw'abantu bemera Yesu Kristo caba kimwe. Nico bashakaga gusa. Cavutse rero 1948,
ariko catagiye kunugwanurwa 1921 25 na 50 aho hose arabagiye bagerageza kugikomeza ngo bacamamaze ariko nticagira umusaruro. Ecuménique bisongo conseil écuménique des églises, conseil écuménique des églises nubango ubumwe bw'amatorero yose yemera Yesu Kristo nk'umwami kugira ngo bubaka umurongo umwe bivuga butumwa bawukwize ku isi. Uretse pasi ecuménique ntabwo Satani ashobora kuyikoresha ko ukwizera atari kumwe nubwo bavuga Yesu ariko ugiye ukareba ugasesengura usanga ukwizera atari kumwe. Ubundi Bibiliya ivuga ko Imana ari imwe, Yesu Kristo akabumwe, umwuka akabumwe, n'itorero ni rimwe burya ntirija mu bwinshi. No kwizera burya ni kumwe iyo abantu bose bemera Yesu. Ariko kuko abantu batandukanye kandi bakaba bafite intego zitandukanye nibyo byabyije. Umwe aja mu dini ashaka ubucuruzi, undi aja mu idini ashaka icubahiro, undi akaja mu idini ashaka amafaranga, undi akaja mu intego zabajanye mu madini nizo zitandukanye, nizo zanabyangirije. Iyo abantu binjira mu dini ari intego umwe yo kwamamaza Yesu Kristo kugira ngo amenyekane mu mahanga yose, baba barageze ku ntego. Pastor akoze Imana guhumugisha tugana ku musozo. Hara mu byakoze n'intumwa ibice 29 namba 30 Paulo avuga ngo nimara kugenda hazaza abigisha batandukanye ndetse abise mu izina ry'amasega ryana ngo ntazababiri urukumbi ariko ngo azabanza gukururira abigishwa inyuma yabo. Noneho rero ntibababwire Yesu ahubwo bakabibwira ubwabo. Niyo ngaruka ikomeye yaba bantu aho kugira ngo avuge Yesu agera hagati akivuga ibigwi, aho kugira ngo avuge ibigwi bya Yesu n'ico Yesu yakoze akavuga w'ico yakoze. Nizo mpamvu usangana n'uyu munsi bari kurwanira amatitiro ngo ndi bishop, abandi ngo ndi archevêque, abandi babona bituze bati ndi musenyeri, abandi bati ndi évêque. Ntabwo bazi kwizina umushumba ritegeka yose, ahubwo unda kumva ko apotre aruta umushumba, unda kumva ko revera aruta umushumba, bagabona ko icubahiro c'Imana yabahaye kidahagije. Nizo mpamvu bamwe bahitamo gukururira abigishwa inyuma yabo kugira ngo nabo bitwe ba musenyeri, bitwe ba bishop. Hari n'abitwa ba cardinale ndetse hari n'abitwa ba president, hari n'abitwa ba capitaine mu madini atandukanye nk'itoro rya Rume Disari. Umukuru bakamwita generale, ukurikiye bakamwita majoro, ukurikiye bakamwita colonel mu idini. Nk'abadventiste umunsi wa karindwi bavuga ngo ni chef de satrapi, president wa station, president wa firidi, president wa union, president wa division, president wa general conference. Bakumva ko kuba pasteur bidahagije, nono bagashakisha gukururira abigishwa inyuma yo bitwaje amazina n'amatitre. Niyo ngaruka bagwabo. Pastor akoze Imana igumugisha cyane, tugushimira ko witabiriye ubutumire bwacu, dushimira inshuti yacu za gusenga ibyo mwatanguranye natwe mu kiganiro mukamusuzanye natwe tubabwira ngo Imana ibaho umugisha. Tubasaba kugeza ubutumwa ntubwihererane, ubugeze ku nshuti yawe ukunda, inshuti yawe ukunda ubutumwa bwose ubumusunikira umuhereze, uzabudufashije kwamamaza ubutumwa. Pastor turagushimiye, Imana igumugisha cyane. Murakoze cyane. Ni Pastor Mpazirego Pierre, nimero ya WhatsApp kubashaka kudukurikira ku biganiro 0786 Icenda gatandatu 0786 Murakoze. Imana iduhana umugisha kuri channel ya gusenga everyday. Mukande subscribe burakurikira inyigisho n'ubusobanuro. N'abashaka kwandika ibibazo kuri WhatsApp turabyakira. Imana ibaho umugisha. Pastor urakoze, Imana igumugisha. Wasoza Pastor unasenga Imana. Mana turagushimiye, turaguhibaje kubw'ijambo ryawe. Tubwiye ubusobanuro bwa Babuloni kandi abantu benshi baratakaye bibwira ko mu idini ariho babasha kubonera ubugingo, ariko icazanye Yesu Kristo ntari ukubwiriza abanyamahanga gusa n'abami, ahubwo no kubwiriza abanyamadini. Kuko Yesu Kristo aza mwisa amadini y'abafarisayo yahozeho, amadini y'abasadukayo yahozeho, ariko Yesu Kristo yamamaza ubutumwa bwiza n'intumwa bamamariza n'abanyamadini. Mana ndakwinyize kugira ngo uyu munsi wa none abari mu madini abahuye na Yesu bose babashe kubagezaho ubutumwa bwiza kugira ngo babenye Yesu Kristo ari we shingiro n'urufatiro rw'itorero. Ndagushimiye Mwana
ko urakomeza abo wahamagaye, urakomeza abavugabutumwa, abamamaza ishimwe ryawe hose mu banyamahanga, kugira ngo ubutumwa bwawe bubashe kugera kuri benshi no kuri bose, kandi abamenye izina ryawe babashe gukomezwa n'ijambo ryawe. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo, amena. Ame pastor urakoze, Imana iguhe umugisha. Ikiganiro nawe ubutaha. Shalom shalom. Shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.